Uzun. Uri kuza sha. Hungeza, hungeza. Naribi. Kuri mota. Karaka. Tugira gutya. Yewe. Uretse nywere, uretse nywere. Byagize hasi byashirira sha. Zana utuzi ongeramo duke. Gira sa, gira agakemwa. Ongeramo duke. Ongeramo utuzi duke. Cana. Yewe. Ja, noneho. Buriya rero, tuvuga tuti uyu munsi akawunga turaza iki? Ariko nibyo dushishe, kuko n'amakuru numvise umuntu uza mu Buyapani bari kuvuga ngo inonofura bari kugakora muri iyi minsi. Yewe, amazi yahiye mwana. Yahiye. Ngenda koresha akangaka, fata uyu. Fata uyu nguyu. None urabavuze mbare. Ni mbare zo mu Buganda. Mbaza mu Buganda. Reka nako zo mu Rwanda. Harimo n'inyarwanda bwa. Ayiwe, Yewe. aya turagabanya amazi. Turagabanya amazi. Amazi. Turagabanya bagakemwa. Ariko Cana. kera tutarahunguka, buriya twarabigeraga cyane tukagabanya, noneho duhungutse biza kugira. Nanjye naragateka gatubana na baputire pfiriya turi gufata Uburusiya. Naragateka gateka ahantu hose. Ubwo rero bwaherukaga kubarura. Ahubwo wowe kankwereke. Genda uzane ifu sha, amazi yahiye mwana. Yego sha, ndaje. Genda uzane ifu. Uzane n'icyo kugabanyirizamo. Uzane ya njanga tugabanyirizemo. Yego nyakubahwa we, yamawe ayi bamba nejire nejire sha. Ariko ubwo ukamenya wambwira ngo. Oya, ntabwo nakamena. Mama, uri kugaheka ku rutugu wajyana ikidini. Gabanya. Unywereke sha, fasha, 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 fasha. Fasha, fasha. Fasha, sha. Kujya hungeza. Ndikuhungeza. Eho, sika utwamiye. Oya, ntushaka kugiye. Hungeza neza uyamenye ntahita nkubyagiza. Hungeza. Utanye utagahamba. Erekeraho. Ko kiri kuva. Tereka hano, tereka hano kagume kajya aho ngaho. Tega usha, tega usha. Ko gashizemo wagahamba. Ko gashizemo. Waza icyamenetse. Ayiwe, ayiwe. Ngaho, ngaho tereka hasi, ngo tereka aho hasi. Sha. Fasha gutya, fasha gutya, fasha gutya. Banza ucanemo, banza ucanemo. Ariko sha, iki kiro ntabwo cyuzuye. Iki kiro ntabwo cyuzuye, baguhenze. Oya, kiruzuye. Sha. Uretse ntabwo barabanza bagacanamo. Barabanza bagacanamo. Canamo, kudaho utari kugezamo. Cana umuriro gwake. Cana. Umuriro uri kwaka, uyu munsi twatetse mu mbabura. Fata umwuko wawe. Fata umwuko wawe. Cana. Buretse gukaragira. Ariko ushaka ugiye kunyotsa mwa. Cana mu. Izo nkuba tukuye. Mbona nako kirimo. Mbona nako. Ntamena radi, ntamena radi, bawumva amakuru, bawumva amakuru. Umbarize nimba hari abashyitsi bari bunyure aha ngaha. Cana Noneho mu, cana. ubabwire ko uyu munsi tutari mu rugo. Cana mu. Ubwo niba uyu munsi hari abashyitsi bari gusura abantu mu rugo, ubabwire ko tutari buboneke. Cyabaretse kuvanga. Aya, byagize hasi byashirira sha. Eh, Zana utuzi, ongeramo duke. Eh, gira sa, gira gake mwa. Ha. Ongeramo duke. Ongeramo utuzi duke. Canamo hasi, canamo hasi. Umuriro uri kwaka sha. Apese. Gira witonze. Afite gwara mu nda. Afite gwara mu nda. Aka ngaka noneho aba ari aka ngaka, buriya nako niko nkunda kava mu Buganda. Ugira witonze wowe gusa. Iki? Gira witonze. Ntabwo birashya wa mugabo. Rero turamenya gute ko kayena ariyo? Wagira ngo ni ibigori baduhaye. Wewe. Wabona uko amariye ku mashyiga. Aba Yesu bishimira karaga. Ndaje sha. Karaka. Karaka. Uretse nkwereke, uretse nkwereke. Vangamo, vangamo. Ntabwo muri kujana. Nawe uko ari kayo. Bagira gutya. Niko kari njye wavuga ngo ndagenda numva ko kaje. Kera twakoraga muri kabari. Yewe. Icyo gihe nari ndi umuntu uza barman. Rero tukajya tugira gutya. Yewe. Ariko ntabwo ari ibyo gusa. Ntabwo. Nubwo ukuntu byaje kugenda. Baranyirukanye sha. Barakwirukanye. Ngo ngire inda. Ariko urayinayigira buriya ni ikintu gishyushye kuki utagira inda mwa. Noneho ubwo naje gukora ahantu muri resitora. Yewe. Muri resitora nyuma nuko intambara yaje kuza turahunga, ariko nyuma ntabwo bari bakanyirukanye, buriya barashimaga cyane. Yego di. Kabati rwose. Kuko cyambaye imbabura ntabwo. Buriya nari mfite certificate. Buki uzi ko wakamaramo neza uturagiye. Ariko naho harya n'igihe abashyitsi baza. Oya. Oya si. Icyo manager niko yavugaga. Bwitetse no kugumugira. Fata uyu. Fata uyu uri. Aka ni gato mwa. Fata isafuriya nikorere. Uretse se. Gira gake. Ah, gira gakeya conga idashya wa mugabo. Uyu mugabo ra. Uriya uretse manze mubwire uretse gukara uretse gukora. Uriya duhunguka. Uri kuri Putin, uri kuri Museveni, uri kuri perezida wo muri Kongo, bose nabakoraga akawunga. Baza ngo nabikoraga gute? Hari umushoferi watwaraga abantu bakura mu Burusiya abazana mu buhungiro. Ntabwo najya kubona ngo umushoferi arakaraze. Nkabona arakaraze nka gutya agakaraga. Agakene ariko zikarya mwa. Agakaraga. Yarakaragaga. Agakaraga. Agafata vola nka gutya. Urumva? Nkabona arahindukije neza ngo akaba arahindukije. Namara guhindukiza rero. Shoferi buriya yagiraga inda. Nkabona ageze nka gutya. Nkabona ageze nka gutya. Nka gutya. Akaba arariye. Akajya farase. Ntabwo ya Uriya uretse manze mubwire uretse gukaraga uretse gukaraga. Uriya duhunguka. Uri kuri Putin, uri kuri Museveni, uri kuri perezida wo muri Kongo, bose nabakoraga akawunga. Baza ngo nabikoraga gute? Hari umushoferi watwaraga abantu bakura mu Burusiya abazana mu buhungiro. Ntabwo najya kubona ngo umushoferi arakaraze. Nkabona arakaraze nka gutya agakaraga. Agakene ariko zikarya mwa. Agakaraga. Yarakaragaga. Agakaraga. Agafata vola nka gutya. Nkabona arahindukije neza ngo akaba arahindukije. Namara guhindukiza rero. Shoferi buriya yagiraga inda. Nkabona ageze nka gutya. Nkabona ageze nka gutya. Nka gutya. Akaba arariye. Akajya farase. Ntabwo yajyaga mvura. Komeza umbwire uretse nkwereke. Nuko shoferi yamara kugira akagira gute? Yesu we, shoferi, komeza umbwire. Noneho shoferi ubwo yari afite na nuza. Ubwo nibwo gatazwa amahero. Eh? Ubwo shoferi yari afite na nuza. Garura hano, garura Yari hano. afite na nuza. Ujya ubwo si ukamenye ujya ko gusa. Garura hano. Noneho shoferi se yari afite nuza. Ujya ubwo ko ari kujya kose, kadore ngako kagiye, banza ukajye. Ndacyakubaza. Banza ukajye. Shoferi yari afite nuza. Banza ukajya, ibindi birabimbwira. Shoferi byaje nyuma, nta n'isoni ahubwo uri kwangiza amafaranga. Gende nkore ngure ifu, nurangiza uze wangiza kajye, niko urajya kandi konyine ureba nabi. Oya, nta n'isoni wowe. Ahantu nakoraga ntabwo najyaga aka ngaka gusa. Jya ko ntabwo. Ahantu nakoraga. Nese hano nawe uri kuhakora? Eh? Hano nawe uri kuhakora? Ariko nabavuye bambaye certificat. Oh, itonde, fasha nikorere. Nari nyikubaza. Umbaze icyo. Nari nyikubaza nuza, shoferi ntabwo yari afite kigingi? Yego sha, kigingi. Itonde nkwereke. Kigingi. Itonde nkwereke wowe. Jya ko gusa. Ayiwe, bayo. Iyi ni inono furawe. Rero furawa. Kaka ndi wakamaze se? Kaka ndi wakamaze. Umenye urararira ko ari ako wamenye. Cyo. Ubwo agasigamo kose ni akanjye. Kandi shoferi afite nuza. Nakubwiye ngo agasigamo kose ni akanjye. Ay, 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 ay. Bakiri kubaduka hajemo urukoko. Niko gashya. Niko gashya. Eh, niko batwigishije kera. Ngo iyi fu ntabwo ari original. Ifu si original irabaduka. Ndebe. Ifu original ntabwo ibaduka. Ay, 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 ay. Itonde, kadore kanze gufata urangaruza amafaranga yanjye. Nese None njyewe ko ndi umutetsi, ndi umucuruzi. So wajya kukagura. Njyewe ko ndi umutetsi, ndi umucuruzi. Wazanaga nomero ya nyuma, arindi uyikubwiye ko nahanguzana nomero ya mbere. Iyi ni nomero ya mbere, inono furawe. Nomero ya mbere izamukana n'urukoko ntabwo iba ndo uru si urukoko, do ijya ibyo. Ubwo umenya ngo urararira ibyo. Ntabwo nararira ibikoko. Ijya ibyo, urararira ibikoko ntabwo wawa we urarya ibikoko gusa, kandi ndakubwiye. Mwereke rero. Unyereke iki? Banza n'urukoma mwa. Bakanda gufata uranyereka iki? Banza n'urukoma dushyireho kahiye. Kanda gufata uranyereka iki? Ehe, runda gutyo. None nka gutya? Eh, gutyo. N'ibikoko biri kwivanga n'akawunga. Gutyo, ugira gutya, ugira gutya, ukaraga gutya, ukaraga gutya. Kora. Eh. Kora agakome, nikadakomera ndaguha bene wanyu. Bakagira gutya. Ibikoko byose biri kuvamo, dore ibikoko byose biri kuvamo, dore. Noneho bakagira gutya. Yewe, badutuburiye agamwa, badutuburiye. Uragasubizayo. Badutuburiye sha. Fata ishashi uragasubizayo, fata ishashi uragasubizayo. Uri kukajyana he? Subizamo. None ndagasubiza yone. Uragasubizayo utese? Ndabanza nkajya ujya kumurisha umugore amafaranga yanjye, ariko nakariye. Uri kumva sha? None kandi ukubwira ngo ndagasubizayo. Genda jya mu gikoni waza uzane isahani. Isahane se kera tutaragira hari amasarahara. Tahura sha, tahura. Tahura. Aka kapu. Eh? Aka kapu. Ni abagabo babiri bateka umutima ko ngukwiye. Ukariye. Tahura. Fasha n'uyu mwuka. Eh. Dore kanze gufata. Murayangaruza pe. N'ibikoko gusa. Bashyizemo n'iy'ibigori muno. Urasubira. Ntago inono furawa irafata. Urasubirayo rero. Ariko nabivumbuye. Hari ukuntu bagakora kagafata. Hari ukuntu kakajya gakora kagafata. Ndetse ndamwereka. Hey, ave mwa. Njya hino. Hey, ikirahure umva se. Banza mva amakuru. Amakuru ntabwo gavuga ko bakora agahunga gutyo. We baragakora. Oya, nta shuri twigiye muri kora agahunga. Bagiraga nka gutya bakajya nayo ni gutya niko gafata. Ngaho shyiramo gutyo utahure turebe. Iyo kakiri gufata ku mwuko, nawe kaba kahiye do. Ariko uzi ko umuriro wazimye ariyo mpamvu kanze gushya cyane? Umuriro wazimye niyo mpamvu kanze gushya. None ngufashe. Nikadashya, nikataryoha urakarira, urayangaruza da. Wowe Yesu we! Urayangaruza nikataryoha. Koranya sha. Nkungezamo cyangwa se mama katari gufata karimo amazi make. Amazi se? Ii, wasanga karimo amazi make. Oyi. None ko kanze gufata. Hindura urebe. None ubwo kaba karimo amazi make, niyo mpamvu kanze gufata. Hindura, hindura, uri guhindura. Aho kandi guhindura ko kanze gufata. Ongeramo utuzi, niyo mpamvu kanze gufata hasi. Oya se. Ntuvure. Wowe kumukarage ngaza mukanya dutahura sha. Komeza uhungeze, komeza uhungeze, karafata shaka, ariko nikadashirira kari bufate ye. Sawa. Sawa. Komeza uhungeze, kanze gufata kangoha. Sawa. Umuriro uri kuza. Uri kuza. Uri kuza sha. Hungeza, hungeza. Naribi. Komeza uhungeze. Yegwe. Komeza uhungeze, hungeza. Oya sha, wa mugabo ni igisawurirano, nawe ugiye guhungiza isafuriya arayijyana sha. Nze nkwereke sha, turabonana nabwo buretse sha, buretse urakabona. Iyi koperative ntabwo ibamo ibisambo bimeze gutya. Iyi nini koma sha, turabona naho turi bwoganira hose, turakomeza tugateka. Urakabona sha, urakabona shakera mu kiko ndakubura, ariko aho ndagufatira turakomeza tugateka sha. Ariko turahangana sha, turagateka, urabeshyera ubusa sha. Urakabona, urakabona, urakabona sha. Shyira hano kuba, shyira hano, shyira hano tumba, shyira hano, shyira hano, shyira hano. Wari ugiye he? Wa mugabo, witonde. Wari ugiye hehe? Witonde, witonde. Mu bintu twari twavugaga ko ugomba guhungeza, nkahungeza agahunga igashya. Ahantu mvuye kugushaka, ciye Nyabisindu, mwita na Kimironko, ndamanuka, afata Myasiro, afata Kirindi, murenduruka cyambwana, ngera ahangaha ndaguhiga ndakubona. Ngo turuta hehe? Nurutse Nyabisindu, ndamanuka, afata cyambwana, afata Kimironko, ndamanuka, ndakongoka, mva Kirindi, murenduka rwa Gihingwa. Maze kuvaho ndakongoka, ndamanuka muri santimetero 25, nuruka ku muhanda muri rond-point ya gatandatu, aho bita Ikizunguruko kigwa. Ndamanuka, nongera musanga ahangaha ku mahwinini n'inkwi zimaze kuma. Wari ugiye he ko wari usize ubwenge mungizemo? Ingofero yagumye kuntwikira, nanjye ngomba ndebesha ijisho rimwe ngo nawungiza nawe wowe wakarenze. Ifu si iyanjye se? Ifu si iyanjye, ifu ni njye waguze ifu. Hari amasezerano twakoranye ku buryo wambwiraga ifu n'iyawe hwinini gusa. Ha? Ha? Kaka wakariye ukawongera ukajya no ku kandi. Mfasha sha, mfasha. Iyo kakotsaga kakakurobora inda, iyo kakotsa kakakurobora inda, nta nuko umuntu agura ifu urangara urasamye, urahagaze, usakuza ngo washanye umuriro. Aya mafaranga waguze, aya mafaranga waguze, ntabwo twafatishije ejo bundi mu bishyitsi twari twaza turi kwaza. Ntabwo wambeshya, ukambeshya ngo inzara yakwishe, ngo uyambikire, ngo mu rugo wafunguye sako, ngo mahwinini, warangiza ukambwira iyi nuzana, ukambwira ngo wafunguye sako, ngo populaire, ngo uyambikire, ngo uzayama uyu munsi, ngo mahwinini. Mu gitondo ntabwo byutse umbwira ngo uyu munsi ni ukugura akahunga. Buretse nkubwire, uyu munsi ngo ni ukugura akahunga ngo tuyifatanye, none kumbwira ngo naya. Twarafatanyije nyine. None gufatanya bivuze iki? Gufatanya bivuze iki? Kubera iki usiga uri kumbwira ngo nimungizemo, warangiza ugashaka kundusha ubwenge, wowe ugakata? Ariko ye, iyo bavuze ngo dufite 50%, 500 yanjye na 500 yawe, uri kumbaza iki? Uri kumbaza iki? Kubaza iki se ku buryo wowe wakirukanka ugahungana isafuriya nshaka ni ibintu bitarashya? Aha, itonde. Witwaje ngo nuko ngo njyana navutse nyuma yawe. Mba nkubwire. Kandi reka nkwereke, nta nubwo uzongera kumbwira ngo uri mukuru wanjye, ngo ugire ngo mbyemere. Reka da, wapi, kuko ngumanye nawe inzara yanyice yambamba, basanga narumiye mu nzu. Ibi ntabyo. None mwirukane. Eh? Mwirukane ujye gukodesha aho. Oya! Nakwirukana ugacaho da. Iyi geto ni iyanjye, nta kuntu imbabura yaba ari iyanjye niguriye ngo usakuze ngo nkwe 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 nkwe. Nakwirukana da. Wari wahahaho na rimwe? Kandi twafatanyije. 500 twafatanyije ayo munsi niri gusakuriza. Ya ya, ngende mahano, ngende mahano, ngende mahano, ngende mahano. Ngaruza ko wariye nawe. Eh? Ngaruza ko wariye nawe. Ariko nyine uri mukuru wanjye, ariko nyine nubwo uri mukuru wanjye winyikisha inzara. Ndakubwiye ngo ngaruza ko wariye, ngo ngaruze 500 yawe, unaburare noneho. Ariko urabizi. Ntabwo bajya batanga. Urabizi? Iki? Hano, abe sha mukuru ware, vaho vaho, iyi mbabura iyo nayikuye ntuhazi, sigana akawunga yawe, iyi nini gusa. Wakigwa iyo mbabura si yo leta yatanze wayizanye. Turabonana sha, turabonana.